Rero basore ndabashishikariza kuba ugiye kurongora umukobwa wasanga yaraciye imyeyo ukaba wamunyaza. Mwiriwe mwese twongeye kubasuhuje mudukurikiye kano kanya. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro abahungu cyangwa se abagabo cyangwa abasore, twongeye kubategurira ikiganiro cy'akamaro ka rugongo. Abantu mubona, abagabo mubona rugongo mukumva ko nta kamaro ifite, ifite akamaro rwose kanini kandi cyane rwose. Rugongo ifite akamaro. Ese akamaro ka rugongo ubundi koko bya nyabyo ni akahe? Akamaro ka rugongo rero ni ukunyasa cyangwa se ukaryoherwa cyane kuruta uko wari uri kurongora. Akamaro ka rugongo kanini cyane, gafite uruhare runini cyane, ni ukunyaza. Kajya ufata imboro yawe uyishyira kuri rugongo, ibyo bintu rwose biraryoha. Muzabikore murebe. Ikindi, ese ubundi rugongo ivahe cyangwa se iza kubera iki? Iza kubera umukobwa waciye imyeyo. Umukobwa utaraciye imyeyo nta rugongo agira. Ese ibyo bintu mvuga si byo? Kuba bizi, umukobwa utaraciye imyeyo nta rugongo agira. Umukobwa utaraciye imyeyo aba afite igituba kiraho ari umwobo gusa, umeze nk'umwobo uri aho nyine gusa tu, nta kindi, nta kandi kamaro icyo gituba kiba gifite, ni ugucumita gusa. Ariko igituba gifite rugongo kiba gifite n'imishino, hahandi unyaza umuntu ukumva nibyo kandi ni byiza. Icyo gihe rwose uramunyaza akumva ko umunyaje, akaryoherwa nawe ukaryoherwa. Akamaro ka rugongo rero nahoze ndi kubabwira, akamaro ka rugongo ni ukunyaza. Umukobwa ufite rugongo waciye imyeyo rwose aho aherereye ndamusohoje kandi yubahwe rwose. Kandi niba ubizi neza ko wowe waciye imyeyo hari mugenzi wawe utayiciye, jya umwigisha kugira ngo ejo hato atazasenya, kandi wane inshuti ye wakabaye waramwigishije. Buriya narumvise ngo umugore utaraciye imyeyo hari igihe yahukana kubera ko umugabo ajya kunyaza agabo uko anyaza. Icyo gihe kandi mu bintu byinshi nabonye, nagiye mbona mu nshuti zanjye cyangwa se mu baturanyi, icyo kintu nacyo kijya kigarukamo cyo kwahukana kubera ko umugore ataciye. No mu mateka narabyumvise, hari n'abo twari duturanye kera nkiri umwana aho nabaga, nagiye numva bagiye batandukana n'abagabo babo kubera ko ataciye imyeyo. Bakobwa rero ndabashishikariza kuba mwaca imyeyo kuko ibyo bintu ni byiza cyane. Muzajye mugerageza, n'abatabizi muzajye mubaza inshuti zanyu, mubaze ati se ko hari ikiganiro nigeze kubona bavuga ngo guca imyeyo nkaba ntabizi, mbega bimeze bite, babikora gute? Ube wabikora nawe, kuko rega ntabwo twese duhora tumenya ibintu bimwe, tuba tugomba gufashanya. Icyo ntazi ukakimbwira, icyo uzi ukakimbwira, nanjye icyo nzi nakikubwira. Rero basore ndabashishikariza kuba ugiye kurongora umukobwa wasanga yaraciye imyeyo ukaba wamunyaza. Iyo umunyajije mu kiziba cy'inda uramunyaza akaruhuka, amazi aba arimo yabugenewe yashizemo
abaruhutse yabigenderaho n'ukwezi kuba ataguca inyuma, kubera ko wamunyaje byonyine amazi ukayamumaramo agashiramo. Icyo gihe iyo ubikoze arishima kurusha ikindi gihe aba yararongowe, yaba ari wo wamurongowe cyangwa ari undi muntu arishima. Kuko erega abantu mwese ntabwo murongora kimwe, abagabo mwese hari abakunda gucumita, hari abakunda kunyaza, hari abakunda kuba umuntu yakuramo imyenda akamureba gusa atanamurongoye. Ese nshaka kubabaza abagabo mwe, abagabo mudakunda kurongora, ubundi iyo umuntu akuyemo imyenda ukamureba uko ateye kose, weho bikumarira iki muri wowe, cyangwa se wunguka iki? Nshaka kubimenya. Ese umukobwa we ibibazo bimuteje ubimukemurira gute? Icyo bintu muzisubiraho mubireke, ntabwo ari byiza. Kuko iyo ufashe umukobwa ukamubwira ngo kuramo imyenda uhagarare hariya nkurebe, nurangiza ngambara ukagenda, nta kintu uba umumariye, nta na kimwe rwose. Icyo gihe ahubwo uba umuhemukiye cyane, kuko hari umuntu nk'urugero nkanjye iyo nishyizemo ngo nshaka kurongorwa, cyangwa shiri wanjye ambwiye ngo uyu munsi nshaka kurongorwa, yazana n'andongore birambangamira, kumva nisetinzemo ko ndi burongorwe, byarangiza ntibibe. Icyo gihe mu mutwe wanjye biba byapfuye, n'amazi mbavuga ngo uyu munsi ari bunciremo, nabwo icyo gihe anjya kurusha uko yari arimo ntabitekereje. Rero mujye mugerageza mwubahe isezerano mwatanze. Niba wavuze ngo sheri wanjye uyu munsi unsure cyangwa se njye ndagusura, dore ko buri muntu wese asigaye afite iwe, hari ababa bafite iwabo cyangwa iwe, biterwa. Niba twavuze ngo uyu munsi ndagusura, dusanzwe tuvugana tukavugana ku telefoni, tukavugana duhuye mu muhanda cyangwa ku kazi cyangwa ahandi hantu, bikarangira. Ariko niba mvuze ngo ndagusura, nta kindi kintu mbanje gushaka. Mbanje gushaka imboro yawe. Niba nje kugusura umuhungu, cyangwa se wowe muhungu, niba uje kunsura njyewe muri geto yanjye, nta kindi kintu uje gushaka kindi, uje kundongora. Gute ubundi ugenda utandongoye? Rero mwisubireho. Niba uje gusura umuntu, jya umusura muganire, nabyo mugende mubikoze kuko birafasha. Hari igihe umuntu aba yabiteguye mu mutwe, iyo bitabaye rero biramubangamira. Icyo gihe iyo bimubangamiye, ni hahandi usanga ava iwawe akajya kuguca inyuma. Ese yaguca inyuma ukamenya biragushimisha? Mbese niyo utabimenye, uramutse ubimenye byagushimisha? Icyo gihe rero mwisubireho. Nicyo nari mbashije kubabwira. Ikindi, abagabo ndabakunda cyane, niyo mpamvu banateguye ibiganiro kenshi na kenshi biba biri kubareba. Nk'ubu iki kiganiro nabateguriye akamaro ka Rugongo. Akamaro ka Rugongo ni ukuyinyaza, ukajya ukozaho imboro yawe Rugongo igashyoha, igatangirika ninda amazi. Icyo gihe iyo itangiye kuzana ubunini,